Dore imbogo atuvuyemo aragiye. Yakamwana aka kanya, uramutse umenye ko ejo utazarara, uzapfa ejo ku munsi w'ejo, wakora iki? Nanywa byeri nyinshi, nanywa byeri nyinshi rwose, nkagenda mu munyenga. Ni ukuri kw'Imana. Nta kindi kintu wakora? Yewe, menye ko ejo nzapfa, nubwo nakunywera inzoga, ahubwo zishobora kunyica naragera no kusa. By'abagore? Abagore bo ntabwo? Oya, abagore nashyira ku ruhande. Cyakora nakunywera inzoga kandi nanywera ikere gusa, ahubwo naziyahuza. Ibijyanye no kuba wajya mu rusengero ukihana, ukabwira Imana, ugasaba abantu imbabazi, ngira ngo nibyo. Nasaba imbabazi njye bambwiye ngo yaka ejo saa 4 uraba upfuye, nanywa inzoga nyinshi ku buryo nzagera muri ayo masaha nasinze ngapfa. Data twese uri mu ijuru, umuvandimwe mushiki wanjye Vava, mushiki wacu muri rusange twakoranaga, Mana umwakire mu ruko ridashira. Mana Nyagasani, nanjye rwose mu minsi iri imbere ndumva umwaka ntazawurangiza, nanjye uzanyakire mu izina rya Yesu Kirisito, amen.